nawe ibingibi rwose ntabwo ari byo ariko nta mwaramutse nibwo turara mu nzu imwe ntabwo uvuze si kuvuga ngo mwaramutse saa 9 ngiye ko mbashaka kwiryamira ku manywa ngo nzakure wowe niba ubyutse ubona ari mu gitondo ubwo ngubwo sinzi ibyawe eda hano iki se ndamutumira ku muhanda ureba hano ujye uvuga ureba hano jya mvuga ureba hano we sindakureba ikema narakubya nago wambyaye wanjijiwe mumagirika kugorana ko akira hano ubu urabona umuntu ari uri bwumve genda unzanire primus uriko kandi uzanire primus ikonje ya minota yawe wa muhungu umukobwa yabyara n'umukobwa wadi wubunyumvira iminota yawe maze mama turarya giye gucira ku kibabi nose wabanje ukanyumva se nanjye byiba nka turarya iki sasi ikikaryo muso giye waririye se wakoze nose yakuzana ibyo uzanira turabipanga ariko buretse ibintu tuba tukwiye kuba tukanza tukanabiganira ujye umenya ko urugo turubanamo nge nawe urashaka iki se mwana wa none se uri kumbya ngo igihe narire wowe igihe bamwereye cyo gitekereza mbwira ujye umbwira ntabwo ndi gushogozanya ntawe nose buri gihe nama byeri nta nubwo nguremo agakinse ngewe ase walayi wagiye umbabarira ugeze naho nzaza nkwirukanka umereze ibicari byanjye bro byahuriyemo byahuriyemo inkuru yanjye bro uzi kujya kuyihiga nkayikuzanira katujye mbabarira mwana ntabwo byahuriramo ngo mbyemere bro kugenda nanabwiriwe ngavuga ati iyi nkuru ngomba kuyikugezaho nk'uko nayishatse narayivuze none sambye narayivuze nyine ubu barakwishyuye yuzuye nanjye meze oya ntabwo byahuriyemo bihuriramo bijya he ako se wincika bihuriramo bijya he neza amafaranga yanjye mana siko zigenza nkakubinda nkabyukira iwawe mu gitondo paka nimugoroba reba ukuntu wari usubiyeyo nakuviziye uno munsi ntabwo wari kuncika asubundi mbere ntabwo nayakwishyuye nyine warayamaye twavuganye 15 umicumi 5,000 wansi man hari inkuru ibitandukanye nizindi urabizi uziriya nkuru kugenda nkayitaha bro reka ye uriya mugore bakagenda man inkuru yo kugira gutya umugore n'umugabo kurara uzi ibintu byansabye kurara munsi y'igitanda ibaze munsi y'igitanda bakaraba gakubitwa ndi kumva mu matwi yanjye nkaheza uzi ibyo yanavaga urayama yuzuye ushimye ko wari munsi y'igitanda ngene ndi mudirisha mpanuye kunu amaso meze kunu mwana jya haguruka ujye kunzanira shaka inzoga za yose shahaguruka mwana mama nazo nanjye nanzoga nazana za yose okay warambyaye narakubyaye oya nubwo wabarambyaye nose ngiye ugeze aho ngaho umva mama ngiye kuzaza nsubirikanya nawe ariko ibyo banza wumva ariko budi nkawe nta nubwo wiga nyine banza wumva umuntu ungana nawe numva iki umva nyine ngiye mbone mama yiyahuza amayoga hari depression ufite hari umushiro wakwanze wanguriye se Ndetse ko wayiguriye ariko inzoga zigwa abantu ufite depression ubu se kuri hano wicaye mu nzu yanjye mu rugo rwanjye n'ubwanwa wageze ku kisha naba narageze ushobora gusanga narateye n'amadahugu akagenda avamo teri ndabayiko uya wese ko nayikuye mama no abakobwa biyi minsi sha muri Kigali abakobwa biyi minsi upfa kwishiramo gato akimenya ko yagiyemo umva haje ikintu bita muri swap ukabona nawe uri rubebe wamumarira se nose ubundi waba utanyizera ari wowe mama wanyibyari ukagira ngo abakobwa bandi banyizera bakwizabe nka gute tweza amafaranga ngo ujye kunzanira ikintu ukasuzugura yenda ni wowe unsebye mama nako ndagusebye urahasebye muri rubanda nose wajya unyubaha nyine nk'umwana uvuga ati cyakora ninjye wabyaye abandi baragendesheje banzu nyumve ndakumva gute se kwiyahuza amayo yubaha gute yubaha nka nyoko gute nyine uri kwiyahuza amayo wako wanguri wibeshya uhari he ngiyewe byose yaba wari uhari wari kubimbaza ukuntu byagenze byose wagiye umbabarira nyine ngiye navuze ibyo numvishe ibyo wumvishe nyine ibyo nakubwiye aba ari byo ugenda usubiramo rya kopora agenda nawe wavuze ibyo utumvishe wowe nari mari ndi kukubwira ibi ngiye naguhaye inkuru wavuze ibyo warebye se none ndi kubikubwira ngiye nabiguhaye inkuru yuzuye gutya atari uko ngiye byose nari mbifite mbizi neza ushaka no gusanga hari imbwa bari iri kubiri bro inkuru yanjye iriya nkuru yo gucana inyuma none n'ukuntu iryoha bro urayamarika yuzuye uziyuma bitanu kambwe ati genda ugura ikiro kifu tumbatisha ninjye wabyawe kabisa ubuse ko nakubyeho mariye ikira yewe asubira ari ibyo menasa byo kujya gukora hanyuma ukora iki ngende gukundi kurya amafaranga nakoreye kera nanjye nkagufasha uzi ukuntu ibyo bintu bivuna ibyo bintu biravuna uzi kurya amafaranga mama we yakoreye ukuntu bivuna ijya urya wicaye ahubwo meza bitanu ugarika amabya hari urya wicaye
atari kamabya hejuru uti mama yarakoze rekanye ahubwo niba ushaka ko nzazana n'umugore muri ino nzu mbwire nze nzamuzana ko bitagoye se iriya nsinzi iri hanze siri gupfa ubusa iye iriya nzu iri hanze sibashizemo abapangayisi tuzamukuramo ari kurongore nanjye mbona umukazana icyo kintu uvuga se nanjye nicaye mvuga ngo mfite umukazana mfite umwuzukuru mama gereka nkubwire sibyo usibye gusa ko habuze gato gusaba mu wanjye ngabimbwa ntago abaye imbwa ariko yaragiye kubimba aho ubundi wabyaye oya mvuze ko habuze gato ntago nge ngututse ese ko mbona uri kuntuka ndi nyoko nuza n'umugore kuzamutuka bingana bitera mama na rero ibintu byose ajya muzanira iki jya kunzanira byari igihute ndakuzanira iminota 2 gusa nyine umenye ko ndi buzane imwe sibyo shaka kuhiga yantiga sha Kasi dada nanone niwe asanga agiye kongera kumuca inyuma indi nkuru tubonye aya ngayo rama yuzuye aya ngayo rama yuzuye ni byiza kabisa ugiye kumpa amata mabiri we bimeze bite se karibu ase twirirwa twicarara ubu se tugiye guhita tugenda ahubwo se nta kintu uri kumva mubizi se amafaranga ntabwo naba meze se mfite amafaranga yo kwishyura icyumba ubundi tukagenda tukiye ko ntabwo bikunda mva ko twajya mu cyumba nacyo na wese ese waje kunywa nuzi gahunda yari kuzanya ngaha ntabwo byashoboka ntabwo nshaka kurya nshaka kunywa uretse gato se ko nta muntu wagukurikiye ubwo se yavaye ndabizi neza ko nta muntu wankurikiye ubwo se yavuye hera okay sawa ndumva ibyo ngibyo ari sawa humura njye ndabizi kandi zirizi n'inkweto ze tumubwire inkuru cyangwa tubiretse iyo nkuru ahubwo araduhangara uye kuyivugaho twabitanje ko tugiye kuyivuga urumva ahubwo araduhangara umutima uri kundya ukurira iki se kandi ikibazo cyawe cyangwa ubwira nyita ikibazo nyitashye ntabwo wama yuzuye n'ubundi ayo ndimo ni menshi 25 urahita unyishyura yanjye ndahita kwishyura 5 wari usigayemo ndakikwishyura ubwo tuhite tugabana 10 muri Venise isigaye ubwo 25 5 cyanjye wari undi murakibuka ndabyibuka 5 kuri 5 mama Kamoso mubwire ko akuramubonye uriya mukobwa cyangwa duhere hehe ubwoba ariko se ufite ubwoba bw'iki ko njye nabikubwiye we humura sibyo inkuru tugiye gucuruza bese uriya mugore umugabo ejo bundi yagiye hanze gusa nyine tugende nyine shawapi ntabwo najyaho nakinda nkweye cyane ariye ngaho cyumvira kubera icyo uba uvuye iwanyu utariye wananyweye uze kuri gahunda y'ibintu byakuzanye uri tayari ntabwo bikunda babibanza iki cyo kunywa ahubwo inyota irangiye oya nyina nta mafaranga ngiye mfite rero yo kugura ibintu byo kunywa nibaza n'akabyeri kamwe bazi ntabwo ngora ese wambabariye wa mukobwa njye nakubwiye ati ibintu by'inzoga ntabyo gahunda ntayihari bavuye mu rugo nkubwiye ko tugiye gukora iki ndabizi ariko se wowe urumva byakunda oya rero ndabizi ibintu ujya kubigora ujya gutuma bigora amagara seriveri w'iki ariko twagera ko banashasha icyumba nafashe nimero ya hafi kwanza hafi y'umuryango ujya he ujya nose ubundi uretse gato ugiye kugiye kumamo makeya ariko urayashaka none hasi cyane humura ariko usukanye mama Kamoso basi araduhemba 10,000 basi 10 se ayanjye nama 5 ngo turagabana naduha 5 oya araduha 10 nyine nibyo ngubya aduha 10 kuri leta tuma 5 cyanjye tugabane 5 ese tuba urabubonye yo kunyisha oya basi urama 3 sibyo uri tayari se ntari urabizi neza izi nkweto sari izundi ni twebwe ibyo bandese kandi mwiriwe makamu muraho neza muraho neza gatuje kubasura
amahoro se twanabasuhuza ni amahoro umeze neza se meze neza mwicara ngaho nimwicarire hano twakwicara ntari ngari muhagarare ase amakuru yawe na Kamosora shabye wa mwana w'umuhungu Kamoso arananiye akunanira uteze ariko use message yo ase ko ngufite amakuru ya Kamoso banzwe make ntari bisiya nimero se kirakushinda gushirayo twavuganye banze kanda kanyenyeri wane ndi biraza nyuma ntari bisute tujya mu cyumba ntari fa ko ufite amafaranga nawe ibindi byo birikora wana ariko ndashaka no nziza yakora byose amafaranga akikugera ko amafaranga yawe ngubu utayaringe maze kuyohereza uburambwiye ibyo kunywa inzoga kandi nta nayo sa amafaranga hari ikindi sinkwishyuye se ngaho gutumiza inzoga nyine umwe mu yawe ariko amaye makeya ngutara ni make muko usko bakobwa kuko mwatubonyemo banki mwe urama ndi nk'ijana ahubwo yiki se ndabicaho se mbijyane mu rugo nje nawe dupfana ntacyo amafaranga oya wowe upfana nanjye amafaranga nanjye ngapfana nawe ibyo bintu ndi gushaka none urabishaka nanjye nshaka amafaranga none sengana wowe yagoye yakumarira iki ntacyo yakumarira asakumiro badi banzire telefone yanjye amafaranga ihagaze birebe urashaka ngahe so uri amafaranga mbisengani na telefone yanjye yarengeje nose urashaka banzire ukuntu magaze wa reba hera hasi gere hejuru bagabanya izo nzoga bana niba ari zo navuye mu rugo nyweye ugenda wanzuzira ucyari bikunda papa bagira banza inzoga mbe ninywera ubundi ibyo ngibyo okay nari ngaho nsubiza amafaranga yanjye ntago nayaguha ntago bikunda dufaranga umetse nkari nyine niba ari 50 yonyine niba ari duke nyine tunsubize inzantegesheje amafaranga na gute ngereka ngubwire sibyo ndabizi sinzi niba waje n'amaguru so tuyano hepfo ndabizi neza ko ushobora kuba naje n'imodoka na moto nako mbese yarangiye kabona naza n'amaguru ariko giye ibyo sibindeba sibyo bakubwire kere nako niba ari kere nari dada niba ari inde ntazi reka giye mbikubwire sibyo ibyo wategesheje waba waje n'amaboko waba waje n'ikibuno nge ntago bindeba ikingenzi nuko gitwumvikanye tukajya muri lodge ibyo kugura inzoga ntago byari birimo de kukubwira ibintu kanga kunyumva ngufitiye amakuru uyu mwana nzamugire ni mwuka byarama ngufitiye amakuru ya Kamoso umubyeyi siko muri guhanahana mumbwire ibyo mugenga amakuru wakugera aho ngufite amafaranga iki cyo kuguha amakuru muragurisha none twebwe tuzi hano ubuntu amafaranga nyine wa mubyeyi rodo 15 iki byamakuru amakuru ya Kamoso mbwira basi umuhungu wa bintu yakoze kiranda kuyicumbira mwana uzi bintu yakoze oya rikicomera urayemera wowe ntago nayemera ongeraho 5 aho ni muyaguma ruza mumbwire nyine ngira ko bimeze se ntacyo nashobora buriya ngewe rero ntacyo namweye ntabwo nabishobora kujya gucunda umuntu umucunda nta kintu kiri mu nda nta n'agakori na kamwe ntabwo bikunda papa ubu wavuye mu rugo utariye gute ko aricyo ndi kukubaza si nawe uziko nagena n'amafaranga n'inyaguhese nyine kamaze nkugira ariko nawe ngirire mu uziko amafaranga nayibye mukecuru ariko nukuri araseka ye asigaho ukaza ukinira mu bintu by'ibyibana uzi ko byatugezeyo twese wowe nandeze njye nawe njyewe uri umufatanya njye ntabwo ndi kumwe nawe nose yanga ugiye kurya bagiye kwiba twari turi kumwe nose nyarya ntituri kumwe kwanze no kugura n'agacupa nakawe ngo nyayike wayasanye nande byagacupa abana biraza nyuma nose ngiye nta nubwo nabona nari niba ufite amafaranga tugende tujye sinanguhaye se tugende nyine ari aruki ntabwo bikunda burya ndataha ariko ndatashye kiremba bara winkorera ibyo bintu pe sibyo bara winkorera ibyo bintu andi okay sari kabaza nibyo kunywa ngira shaho hana n'agafilme kagize ni na stress nifitiye mu mutwe ndi kurura mu bwonko mbwiye tugufitiye amakuru ya Kamoso si wamubonye ati namwiboneye gutya yafashe umwana wandi kugufa oya ahubwo none ari kumwe n'umuntu mana yaje we uvuze ngo amafaranga 10 nyine mbwira ratanyibwira ye ari kumwe twamubonye hehe ukabari gasohokanye igikobwa
cy'ibinyashya akaba ariyo mpamvu se mbona kuri konti yanjye namwica mbega umwana kandi yasukanye umukobwa aribyo ndi kukubwira inkuru irarangiye nashaka twishyure mba tugende urayaduha urayaduha ya Esther muri pfungire ndaje urayaduha mu makamo ca hano we ca hano oya nayi ndayabaha oya umunyamakuru urabizi mbagomba kuyatangira tugende ndayaguha urayama ntabwo byemeye banza tukwishyura turagera yabahaye tugende ndagira ndakwereka gutya uhitumereza amafaranga turagenda ushyiramo nimero ukoze oya ariko twari turi kumwe nimba ari ibinyoma mubwire oya na ibinyoma nizera ko ngoko nakanyuma twita twigira muri lodge 15 nayishyuye kabisa reka ye shakamo shawugira umwaka pe umwaka w'iki mama nyandikiye message twari dufatanye gahunda yo kuza kujya kwa muganga kandi ndabona amasaha yagiye nukuri kandi ngiye kugenda kandi wihangane vuguvuyaho kuko izi cupa zose umaze kuroba muri icyo gifu cyawe ntago wazinjyana gute usoma iki kasoma mizo byawe aho mwawe wabaye gute mbaye ikimbikiwe watse agasozamo nkagenda genda usozamo ibiki wari kumbwira ngo ukagenda uri kumbwira ngo nsozemo tujye aho twapangiye kujya none ngo usoze ugende kubara kuroza 5 years of madness musikasiye gahunda n'umuntu ntabwo wagura n'umuntu agacupa k'imwe wowe uri mama wowe ako wabaye gute tumuka agenda sinye nari kwanza subiza amafaranga yawe umva se nta nko kwiruka uzabaza ubusore yajyaye uzaho mama ura tubikubwira siko tukubeshya wagira ngo turakubeshya wowe reka anatunyuzaho gabanya amagambo se ntabwo bombastic side eye, criminal offensive side eye. none se mama ko nsigaranyemo 15 ise urayemera reka nkubwara co wambaye ndakwica Ya de play,